Burya nubuko ikipe y'abanyarwanda Burya nubuko turabakunzi bayo Burya nubuko mu bibino mu byiza Burya nubuko ngwa imama ndaraye ipinire mure ayi mama ndaraye ipinire mure ayi mama ndaraye Amaro y'Imana nshuti bakunzi b'ibiganiro byacu ndabashuje mbabwira ati mukomeze mugubwe neza cyane ahantu muri hirya no hino mu duce dutandukanye abadukurikira muri mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba ndetse n'abadukurikira muri mu mujyi wa Kigali ntirengagije n'inshuti z'akadasohoka zidukurikira ziri hakurya y'imbibi z'igihugu cyacu mwese aho muri mu byo murimo ibikorwa murimo mwese mbaha ikaze mu kiganiro cyo kuno munsi nk'ibisanzwe rero mu kiganiro Chakuru na munsi murasuzwa nanje Charles Ntamwemezi muramenyere rwose hano tubana iminsi myinshi cyane mu biganiro bya sport bitandukanye ariko nk'ibisanzwe ntago mba ndi genyine murabizi murabizi ntago mba ndi genyine mba ndi kumwe na mugenzi wanje Anastase tuyishimire rwose tugiye kubana kuri uno munsi kuno munsi tugiye kubana mu kiganiro rwose gikomeye cyane aho tugiye kugaruka ku musore rutayizamu abanyarwanda baramuzi nta wutamuzi baramuririmba namwita Sugira Ernest ariko kugeza kuri uno munsi ntago ibintu ari sawa muri ekipe ya Rayon Sport arimo abafana ikintu bitumfana wa Rayon Sport yamwifatiye kugakanu aramutuka aramumanuka mubwira amagambo atari meza kubukubera amafoto amwe namwe yagiye akwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga ze zaba Twitter zaba Facebook ndetse na Instagram agaragaza ko ku mutima agifiteho ikipe ya APRFC akigaragara nkaho ari umwe mu bakinnyi cyangwa se ari umwe mu bakozi ba APRFC niyo mpamvu akakanya rwose ntatinze ngiye kwakira mugenzi wanje Anastase tushimira Anastase umeze neza meze neza cyane Charles ndakomeye rwose ni sawa cyane urebye nta nubwo twari duherukanye ariko ndabona umeze neza kwa kangahera duherukana kuwa gatanu harya ndabona rwose fresher ni zose umaze iminsi utara fresher uri mukora wenyine ariko nanjye narindi hafi buriya narindi hafi ariko ntago twabashaga guhurira muri studio ngo tukongere tugeze ku bakunzi bacu nk'ibyo twabamenyeje ariko aka kanya urumva ko nagarutse turi kumwe Anastase ubu ngubu rwose nawe ndabona ameze neza nawe anyakire neza mu minsi myinshi twa tumase tudakorana hano muri studio zacu hanyuma rero Anastase nyemerere wabyumvise ko wanabibonye ku binyamakuru bitandukanye hano mu gihugu cyacu by'umwihariko ku isimbi banditse bavuga bati abafana ba Rayon Sport bifatiye kuyakajwiga cyangwa se bamanutse umusore Sugira Ernest nyuma yo guhusha ibitego byinshi bitandukanye mu mikino itandukanye noneho biza guhumira ku mirari aho yaje gupostinga ku mbuga ze nkoranyambaga amafoto mumbabarire amafoto atandukanye yambaye imyenda ya APRFC cyajya cyikinamo yifotozanye ari kumwe n'abakinnyi ba APRFC yandika amagambo akomeye aho yagize ati nishimira cyangwa se nshimishwa no kuba fit ikipe ya APR ku mutima buriya siko twavuga ti am happy tumukara n'umweru namwe mu makara cyangwa se namwe mu makuleri cyangwa amabara anshimisha cyane kuko iyo nyabona rwose akanyamuneza karansa uravuga akanyamuneza karansaga Anastase yumvise amagambo nkayo Sugira yatangaje ukabona ibyo abafana barayi bamushubije ubifata ute ubijyana muwuhe mujyo Charles urakoze cyane bigendanye n'uburyo uyu musore tumuzi n'uburyo avuye mu ikipe ya APRFC aza mu ikipe ya Rayon Sport ubyibuke ko Sugira n'ubundi yaje ari intizanyo ya ikipe ya APR aza mu ikipe ya Rayon Sport kumva rero umusore nka Sugira ibingibi nawe rwose utari umurewe byakurya mu mutwe ariko wendufi ukunda imikino ya ekipe ya Rayon Sport niba twabonye Sugira kuri match bakinyemo na ekipe ya Peri ndetse no mu zindi match zitandukanye ikipe ya Rayon Sport yakinnye nabyibuka kuri match ya Police niba mbyini bari match ya Police nago no kubyibuka neza Sugira ni gutumbwira ngo ucenza abadefenseur abaranje usigaranye n'umuzamu wazi encontre e unaniwe gutsinda igitego ngo yahaye kujya gucenga umuzamu none ukongera ukagera gutyo ugakora amakosa nk'aya ngaya remera ubizi ko ama ekipe yombi ni amakeba ahora hanganye ahora mu byukuri asumirana mu gushaka igikombe cya shampiyona ugize urutya upostinze ifoto wambaye imyenda y'umukara uravuze ngo ibara ry'umukara ngo ni rimwe mu yagushimisha urongeye ugira urutya
upostinga ifoto uri kumwe n'abasore ba ekipe ya PRFC imbere y'umurenyo ntanga ibyo bintu byumvikana neza bigendanye n'umujinya bareba bafite muri icyo gihe wo kuba batabashije gutwara igikombe cya shampiyona ndetse no kugera kure ashoboka wenda turaza kuza kurebera hamwe bumwe mu butumwa aba bakunzi ba ekipe ya Rayon Sport bandikiye uyu mugabo ariko rwose sugira nkuko byagiye bigaragara nubwo amafoto yasibye gusa ikinyamakuru simbi cyanditse ko abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze sugira Ernest wavuye mu ikipe ya PRFC rwose yaje gushyira amafoto yatumye benshi bamukurikira bamutuka cyane cyane n'abare rwose bamutuka aho rwose yabanje gushyiraho ifoto yambaye imyenda y'umukara nkuko nari nabivuze herekejwe n'amagambo y'icyongereza agira ati black is my happy color cyangwa se umuntu wenda agenakije mu kinyarwanda ati umukara niryo bara rinshimisha ariko iyi foto ntabwo yigeze itinda ku rukuta rwe rwa Instagram kuko yahise ayisiba hanyuma nyuma y'iyi foto nabwo kandi rwose yaje gukurikirwa n'izindi yashyize kuri Instagram na Twitter ari kumwe na Ange Mutsinzi na Manzi Kiri ba PRFC ati aba bagabo n'undi twari duhanganye mu mupira cyangwa duhanganiye mu mupira ikandi yaje guherekezwa n'amagambo agira ati three lions cyangwa se intare eshatu ari naho abare benshi batanye kuvuga ati se ni wowe ntare ya gatatu ku mutima gira vutu vire mu ikipe sitwe tuzaro tudushyire jezi hasi mbega sugira yabaye icyago muri Rayon Sport yanduje umwambaro wa Rayon Sport nibyo yanduje umwambaro wa Rayon Sport niko twabivuga kuko abareyo bamenyereye ibara ry'ubururu n'umweru kubazanira umukara n'umweru rero ukavuga ko iryo bara rigushimisha ntago nta muri yo numwe wakwishimira ibyo bintu hanyuma Anastase unkundire none nkubaze kino kibazo kuba abafana ba Rayon Sport akakanya barimo bifatira kugaka n'umusore sugira Ernest nyuma yo kugenda hushahusha ibitego twirengagije ibyo yanditse cyangwa se n'ibyo yapostinze kuri APRFC none nyuma yo gushahusha ibitego bigakurikizwa n'ibyo bintu agenda ashyira ku mbuga nkoranyambaga ntago byari bikwiye ko wenda sugira Ernest turabizi ko ari n'umukinnyi w'intizanyo ya APRFC muri Rayon Sport ntago byari bikwiye ko igihe cyo nubundi kigeze ku musozo w'amasezerano batekereza kabiri kuba bamusubiza muri ekipe yavuyemo cyangwa se bakamureka akajya gushakira handi biracyashoboka cyane kuko mbona nta n'umusaruro sugira yatanze mu ikipe ya Rayon Sport niba se ari sugira utababaje gufasha Rayon Sport gutsinda imikino yaritse kugira ngo byiburi nabi ya kabiri ahubwo agasigara n'umuzamu akabihisha icya mbere cyo nuko mbona sugira mu muryango w'abasohoka mu ikipe ya Rayon Sport nkuko n'abafana bavuga batangiye kubivuga urumva gutizwa n'ikipe ibi byose reka bikora nyine buriya umuntu kwidoga agira uburyo yidoga sibyo amasezerano ye cyangwa intizanyo yo muri Sport irarangiye aracyari umukinnyi w'ikipe ya APR wibuke ko ikipe ya APR imubatiza yari yamvuze iti amafaranga muzagurisha sugira tuzatwara 50 namwe mutware 50 ariko ibyo byari ku bwa Sadata sinzi n'ubu ngubu byakurikizwa ariko bikemeze ariko rwose sugira bigendanye n'iki gikorwa yakoze nge nakwita ko kigayitse yego namaranga mutima y'umuntu ariko buriya ahujije igisaho wirinda kuhatera ibuye ntabwo sugira yaragakwiye kuzana umwenda w'umukara mu myenda ya ekipe ya Rayon Sport ni nkuko twicaye hano dukora iki gitangazamakuru petetre ni haza kuzamo ikindi gitangazamakuru biraza kuzamba iyi nzu ni yacu turi gukoreramo ikindi gitangazamakuru ni kiza gukorera amahangaha twebwe tuzakorera he amajwi yacu ntazahura bizatugora ibyo bintu kubivangura rero niryo kosa rikomeye cyane sugira yakoze aho rwose umwe mu barayavuza tuzasubire mu ikipe yawe pe ibi ndumva ari ugusuzugura ikipe yacu gikundiro ati ndumiwe koko mu gihundi nawe yavuze ati sugira Ernest reka nkubaze ati uribuka icyagukuye muri APRFC gira ugende kuko nubundi ntacyo wari umaze muri Rayon Sport yacu kukugira ururimi rubi kandi bigaragaza ko utazi ikiguhatse ati go out sugira live in our team urumva bareyo emosiyo zabarenze mu gihe hari umuntu wamuze ati ni ukukubona uburebure kabisa ati tuvuge ko intego yawe ati tuvuge ko n'ibitego byose uhusha ubihusha ku bushake wa mugani umuntu muzima utarateguwe uhusha ibitego bitatu asigaranye n'umuzamu wenyine gusa ati mw'iyi si ugiye kwangwa musore nushake rwose ubusezera football mu gihe wenda
undi yavuze ati rwose ati mbese uri ya gatatu ku mutima ubwo nizantaresha tuyavugaga ati singe uzabona udushyiriye jezi hasi ugasubira iyo wavuye rwose cyampa bakazaguheraho mu bagomba gukurwa mu ikipe ya Lyon nariko nanjye ari ngewe Charles nanjye ari ngewe ubundi ibihanga bibiri ntibijya mu nkono niko umunyarwanda bivuze niko niko bibyenda nibyo bivugwa rwose ku musore Sugira Ernest wagize atya agapostinga amafoto ariko amafoto si ikibazo ariko amagambo aherekeje amafoto nicyo kibazo kubariyo kuko birabona ko ari nkaho ataza hari ari nkaho ari nka cyagisiga cy'urwarurerure ugasanga uri umukozi wa institution runaka ariko nturi kwivuga neza ugasanga biratuma n'umusaruro utaboneka hanyuma anastaza rumwe bafana wagize uti nubundi guhusha ibitego bigera kuri bitatu ntago wabihusha utateguye se nta kantu kaba karimo kururira mukino APR FC heruka gutsinda mu Lyon Sport igitego kimwe ku busa kwabonye ibitego byinshi byagiye bihushwa n'uwo musore twabishingiraho tuvuga ko hari ugutegura hari akantu kagateguro kaba karabaye mwaho ngaho erega Charles iko seribaye abantu bakuramo ibintu byinshi bagira byinshi bagenderaho kuri Sugira Ernest aha nubwo ntabimushinje ariko umurewe ari wese yabyibaza havuga ati se wa mugani ubundi ntiyari yatumwe kuza guhusha ibitego nka biriya bizima bigaragara usigaranye n'umuzamu igihe nsiri byongera gukina na ekipe waturutsemo ni ikibazo gikomeye cyane kuri Sugira njye nigeze kubigaruka mu bigano twakuza navuga nti imyumvire ya Sugira iri hasi yasubiye hasi nawe ashobora kuba afite ikibazo rwose gikomeye cy'imitekerereze yagakwiye kwisubiraho ndetse no kureba icyakorwa kuko niba ari Lyon Sport ari ikipe y'abakunzi benshi ari ikipe abantu batazira ko ari iy'Imana ubuse ribaye ikosa rya kangahe ni menshi ni wayo reka wenda turaza gutegereza icyo ubuyobozi bubivugaho ariko nkeka ko ntabwo ibi ngibi ari ibintu byo kwihanganira nibyo rero nibyo byavugaga muri kuri Sugira Ernest by'umwihariko ndetse no muri ekipe ya Lyon Sport abakunzi bayo bavuga bati uyu musore turambiwe ibikorwa bye rwose ntago bidushimisha bitwereka ko atari umwe muri twe kuko hari ibindi bitekereza abayifitiye ajya no mu kibuga aho gutegereza ku kazi ahubwo atekereza kuri ibyo bindi byo ku ruhande ngayo nguko rero ikiganiro cyacu twari twabateguriye naha tugisubikiye ariko inkuru zo zihora ziza umunsi ku munsi inkuru duhora tuzibagezaho umunsi ku munsi by'umwihariko abakunzi ba Lyon Sport tubagererayo tukabashakira amakuru arimo avugwa muri ekipe yanyu kugira ngo namwe mugende mumenya koko ibiri kubera muri ekipe yanyu mumenye imyitwarire y'abasore banyu nk'ibu ibyo Sugira Ernest yaba yakoze mugomba kubimenya kugira ngo mwumve ko hari bimwe na bimwe bituma n'umusaruro utagenda neza cyane reka mbashimire mbifurize kugubwa neza cyane mwe mudukurikira muri hirya no hino muri twa duce dutandukanye natangiye mbayikaze mwese rero ubwo mukomeze mugubwe neza cyane kandi uwiteka akomeze abateze imbere mu byo murimo akomeze abashyigikire ababe hafi by'umwihariko abantu bari mu gihugu cyacu nyaboneka ntago nasoza ntababwiye nti mukomeze mukumire iki cyorezo cya COVID kuko kimeze nabi mukaze zino ngamba muzubahirize kuko urabona ko ibintu ntibisanzwe ibintu birakomeye nyaboneka ntabari wewe ntabari je ntabari runaka uba intandaro yo gukwirakwiza COVID-19 muri bagenzi be ndetse no muri societe nyarwanda muri rusange hanyuma rero Anastase reka ngushimire cyane Charles wakoze cyane rwose wakoze cyane mu kubana natwe uyu munsi ndetse n'abakunzi bacu tubashimire cyane ubwo rero naho butaha mukomeze mugubwe neza cyane mwari kumwe nanjye Charles namwemezi ariko ntago mwabyumvise ko nari ngenyine nari ndi kumwe na Anastase tuyishimire ciao mugire ibihe byiza arya macenga yawe burya nubuko narya mashoti yawe burya nubuko ubufatanye mu kibuga burya nubuko bishaka numurava.